ndagusuhuje cyane mukunzi wa Davis Entertainment. Reka nkubwire ngo komeza ugire ibihe byiza aho waba uherereye hose. Uyu ni wa mwanya rero tumbagezaho amakuru ajyanye n'imyidagaduro ajyagezweho. Reka rero duhere kuri uyu munyamuziki Safi Madiba wamaze kuba yatangaza ko agiye gukorera mu mujyi wa Vancouver muri Canada igitaramo cye bwite azamurikiramo na album aherutse gushyira hanze. Numwe mu bari ku rutonde rw'abahanzi nyarwanda babarizwa mu bindi bihugu ari naho akorera umuziki. Ni urutonde rwiganjemo amazina akomeye mu muziki nka Medi, The Ben, Kitoko, Princess, Priscilla, Emmy, Alpha Rwirangira, Patient Bizimana, Adeline Misigaro n'abandi. Safi Madiba yabwiye Inyarwanda ko yamaze kwanzura ko tariki 30 Ukuboza 2023 azakorera igitaramo muri Canada cyo kumurika album ye yise Back to Life. Ati ni igitaramo rero cyanjye bwite cyo kumurika album nashyize hanze mu minsi ishize. Ati navuga ko bizaba ari ibihe bidasanzwe kuko nzaba ndi gutaramira abakunzi banjye mu gitaramo cyihariye niteguriye. Safi Madiba wamamaye mu ndirimbo zirimo nka Fame avuga ko ari we muhanzi wenyine uzaririmba muri iki gitaramo. Ati navuga ko ari igitaramo cyo kwipima. Ati nsanzwe mfite imbaraga zo gukora ibitaramo nk'ibi, ati ndabimenyereye, niyo mpamvu ntigeze niyambaza undi muhanzi. Safi Madiba rero avuga ko nyuma y'iki gitaramo ari gutegura uruhererekane rw'ibitaramo ashaka kuzakorera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Canada, Iburayi, mu Rwanda ndetse n'ahandi. Kuri wasanga igihe kigeze kugira ngo amenyekanishe iyi album binyuze muri ibitaramo azakorera ahantu hagiye hatandukanye. Album y'iriho indirimbo nka Garel yakoranye na Medi, kimwe kimwe, Good Morning, Nisame yakoranye na Riderman, Soundi, Remember Me, I Won't Lie to You, I Love You, Kontwali, Hold Me yakoranye na Niyodi, Igifungo, Inamiriyo n'izindi. Asobanura iyi album nk'idasanzwe mu buzima bwe kuko yayihaye umwanya kandi ikaba ari ya mbere iranga urugendo rwe rw'umuziki nk'umuhanzi wigenga. Safi rero anavuga ko muri ibi bitaramo atekereza kuzaha umwanya abahanzi bakizamuka mu rwego rwo kubatera ingabo mu bitugu. Ati kugira ngo ngere aha hari abamfashije. Ati rero guha umwanya abahanzi bitanga icyizere n'ibyiza. Ati ntekereza ko hari abo tuzakorana mu gihe kiri imbere. Safi Madiba rero yatangaje ko tariki 30 Ukuboza 2023 azakorera igitaramo cye mu mujyi wa Vancouver muri Canada nk'uko twari tumaze kubigarukaho haruguru. Nkwibutsa ko rero album ye yayise Back to Life. Mu yandi makuru wamenya nuko Zahulu Othman Saudi wamenyekanye nka mu muziki nka Zuchu yatunguye benshi ubwo yatangazaga ko umukunzi we akaba na sebuja ari we yahaye ubusugi bwe. Ubwo yaganiraga na Safi TV, Zuchu yavuze ko Diamond Platinums ari we mukunzi we wa mbere mu buzima bwe bw'urukundo ndetse ko uyu muhanzi bafite abana bane ku bandi bagore ari we wamutwaye rero ubusugi ari nayo mpamvu amukunda cyane. Zuchu na Diamond Platinums bagiye bavugwa mu rukundo kenshi ariko bo bakagerageza kubihisha uko bashoboye. Gusa kuri ubu babaye ikimenya bose ku buryo batagitinya kugaragaza urukundo rwabo mu maso ya rubanda n'imbere ya kamera z'abanyamakuru. Tunyarukiye hanze, umuhanzi Banaboy akaba agiye gukura umugore muri Afurika y'Uburasirazuba. Nyuma y'igihe kirekire rero Banaboy ari mu mubano w'ibanga n'umukobwa ukomoka mu gihugu cya Kenya. Umubano wabo ukomeje gufata indi ntera umunsi ku wundi. Uyu muhanzi rero uzwi nka Banaboy w'imyaka 32 akomeje guca amarenga ku mutima we wamaze kumwerekeza muri Afurika y'Uburasirazuba mu gihugu cya Kenya ku mukobwa w'ikimero witwa Vera Sidika. N'ubwa mbere rero Banaboy avuzwe mu rukundo n'uyu mukobwa dore ko mu mwaka wa 2020 bashyize amashusho hanze bishimanye ubwo bari muri Amerika barya ubuzima bishimanye. Kuri iyi nshuro rero Sidika Vera yashyize hanze amashusho ari mu modoka za Banaboy ndetse agahita yerekeza iwe. Byongera kwibutsa rero amakuru y'uko aba bombi baba bari mu rukundo bakaba baramaze igihe kirekire barabigize ubwiru. Icyo kora icyo gihe Sidika Vera we yatangaje ko nta rukundo ruri hagati ye na Banaboy ahubwo bahuye bakishimana gusa bikarangira
bakagirana ibihe byiza nk'uko undi muntu wese yagirana ibihe byiza n'undi. Kuva ubwo yahuraga na Bana Boy, Sedika Vera ntabwo yongeye guherwa mu rukundo dore ko aherutse gutandukana n'umukunzi we witwa Brown, bari bamaranye igihe kirekire babana. Uyu mugore rero ukomoka mu gihugu cya Kenya, asanzwe afite umwana ukiri muto ariko ntabwo abana n'umugabo we babyaranye. Mu gihe Bana Boy we amaze igihe kirekire nta mukunzi afite kuva yatandukana na Stefron Don. Hagati aho twabateguriye ibyamamarekazi bitanu bidasheshikajwe no gushaka abagabo. Mu gihe rero abakobwa benshi babyirukana inzozi zo gukunda no gukundwa ndetse igihe cyagera bagashaka abagabo bakabyara bakubaka ingo nziza, mu Rwanda rero hakomeje kugaragara abanyarwandakazi biganjemo ibyamamare bahamya ko badashishikajwe no gushaka abagabo bitewe n'impamvu zigiye zitandukanye. Uko iterambere rero rirushaho kwiyongera ku isi ni nako hagenda haduka imico inyuranye mu rubyiruko, akenshi usanga itanavugwaho rumwe. Mu minsi ishize rero hadutse imvugo ya ntagikwe igumura benshi mu rubyiruko bari bafite gahunda yo gushinga ingo. Gusa nubwo bisa nk'ibyatangiye ari imikino ndetse ugasanga izi mvugo yiganje cyane mu basore, yaje no kwaduka mu nkumi cyane cyane izimaze kwigwizaho ubutunzi buhagije ndetse n'izikeneye kubaho zigenga. Impamvu nyamukuru y'abakobwa b'ibyamamare bakunze gutanga ni uko umugabo atari ingenzi cyane, bisobanuye ko abonetse nta kibazo ariko nanone atabonetse nta cyakwangirika. Muri abo rero harimo Miss Mutesi Jolly wari kaba ari ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa kabiri hakaba hari Kitty Bashabe, ku mwanya wa gatatu rero hakaba hari Innocente Bizimana, ku mwanya wa kane hakaba hari Yolo the Queen, ku mwanya wa gatanu hakaba hari Miss Uwase Vanessa. Ibyo rero bikaba ari bimwe mu byamamarekazi byanze gushaka abagabo kubw'impamvu zabyo bwite. Reka rero ngushimire ababanye natwe kuva iyi nkuru yatangira kugeza irangiye. Nkwibutsa ko iyi ari Davis Entertainment, ngushishikariza gukora subscribe kugira ngo utazajya ucikanwa n'amakuru tugenda tukugezaho buri uko bukeye n'uko bwije. Bye bye, turabakunda cyane.